nabwo mbere ko dukomeza banzanira ka envelope kandi hari ya reze pasteur iya envelope nzanye abonye bakozana n'umuceri umuceri ni ngombwa ntabwo wajya gusura umuntu nk'umushumba umuceri abakozi b'imana nuko wenda hariho abantu baba bivuga uko biboneye ano ari musi certific iyo certific ntago arimo ukuvuga ngo abakozi b'Imana tugiye gusura abapadiri cyangwa nabandi tubatwarira ibintu kera mu gihe cy'abakoloni batumye baryaga amagi y'inkoko zacu twateruraga amagi tugashyira abakoloni bakarya ibyiza bakarya amashaza barayakundaga ibintu nibyo ngibyo tugaterura tukabashyira ababyeyi bacu n'abasogokuru bacu bari baragowe ukuvuga ngo rero umukozi w'Imana ni umuntu ugomba kubaho umukozi w'Imana ugiye kumusura ni umuntu umara umwanya we munini mu gusengera abantu akica imirimo yindi yagombye gukora kuko amahitamo ntabwo ari yarahamagawe ni umuhamagaro rero umuhamagaro rero ukaba ubizi uzi icyo umukozi w'Imana bisobanura ntabwo wagendera aho ngaho ugiye kumusura afite abana afite umuryango afite umudamu mwiza agiye bari babahakanye namubonye nuko adashaka kujya kuri social media afite mama w'abana niba ari uwamusuye ariko piyesi yasengeye igihe kinini cyane yaraje cyari mu igaraje piyesi iracyari mu iduka ariko cyangwa ni umuturanyi wenda mbonye simbizi ariko yewe mbonye umudamu wari mu gikari rwose utambuka se uriya ni umukobwa wa musaza mpamagara ze hano utari muri babandi nabonye ni umwana w'umukobwa nabonye atirasara uyu mwana mutoya azi ko ndi papa w'abana nyina w'abana rero kugeza igihe nabimenye impamvu rero wanze kugira piyese ntagushaka piyese zaza gutesha abana bawe umutwe urashaka kujya kwitonde ubanze uhanurirwe we piyese nzima zazikarira bariya abana ko mbona bafite uburere piyese rero oya igihe ni iki kuko hari n'ikiganiro nabonye ku rugendo TV hari umudamu wasabiye piyese yavuze ati piyese nize hanyuma rwose kandi nshimire n'umudamu nabonye ku rugendo TV wasabiye PS yaduhaye n'impanuro nziza cyane rwose kandi nanezerewe cyane ahantu y'abapastori ahubwo numvise akubwira nakwemeye sarongo cyane sarongo yakwemeye ntabwo namwumvise noneho hari undi aba mu gihugu cyo Bubiligi umukecuru afite imyaka 65 yambwiye yampamagaye ejo nko mu masaha 5 ampamagaye nsanga birahuza n'uko ndi hafi kuza kureba arambwira ati jyewe nabonye isaga zarimo ku rundi ahantu y'abantu bakamutera afite umukobwa se uretse umvuga ubutumwa yampaye ashobora simbizi ariko ikintu yambwiye ngo yamwambwiye ngo mubwire ngo wowe ufite abantu benshi bagukunda amen kandi abo bantu benshi ntabwo bajya mu matiku ya za komenti yego
yavuze ati muri za comment harimo nyunyangire harimo abantu benshi bafata nomero zabo bakishyiraho amantuza bakahereza abantu atari cyane zabo kandi ibyo bashaka ukije ibyo korode yigisha abantu benshi aho baramukunda kandi turamukunda nanjye ndimo amen amen icyo bari hanyuma ikintu yakoze yaramubwiye nti rero nzajya kumusura muri aka kamvirope kazanye harimo kandi harimo nabwe I'm going to go to the house. Ubu harabona bwo bagiye kunsebya kuri za YouTube basebya sarongo ejo gasanga umwe muri mwe gafasha ibiganiro abihaye muri babandi banze gukandagira hano ndasaba nsubire mu ijambo umunyamakuru wese utari hano ikinyamakuru kitari hano ikiganiro cyanjye nikizaje ku kinyamakuru nta ikiganiro uko bimeze sarongo turabyumvira ara abantu uri kubona hano tazi ubwo bwa mbere eh cyane ndashaka buri muntu wese atwibwire uwo tuzumva yo tuzabona gikizeho tuzasaba umwe muri mwe akubite copyright umuntu tazi se ninde ko mbona kuraje zacu sanzu zizi twese yewe nitwa Pastor Niyonzima Claude aha ni mu rugi wanje ntago nacumbitse kwa kanaka nige muvugizi w'uru rugo nakiriye Dr. Rurangirwa Wilson so nawe yabibwira mu bana banje njya mbaza abana hari umwana umwe abandi bari ku ishuri hari n'uri nawe ugiye kuza biga bataha okay arakoze cyane Pastor Claude tugize amahirwe yo kuhagera yashize igihe kinini duhurira mu biganiro rimwe na rimwe ariko ni cyane umwe n'umutima cyane wo kumwumva no kumusura nuko nawe yansuye iwanjye mu rugo arakoze cyane yaransuye turaganira turacuranga turishima mu by'ukuri rero uyu munsi ni iby'agaciro ko nongeye kugaruka kwa Claude nanjye nkahaza nkaba namugezeho kandi namwe mukaba mwadukundiye mukaza kugira ngo twerekane ko abanyarwanda batuma badukurikira bamukurikira ko nta rwango ruba hagati y'abantu ahubwo icyo twimika cyamera ari urukundo mu isi ariko bizaba bibabaje cyane n'ababaza kubona yuko abakozi b'imana ari bo ba mbere b'umuntu Yesu ari bo ba mbere babanza kumukurikiraho iteka kandi nta muntu n'umwe udatumwa Yesu yabwiye abayuda ati umuntu udafite icyaha nafatiwe yatera uriya muntu bose baracaho baragenda nanjye nkavuga ni ese Claude ni gute niba yaratanze ubuhanuzi yari ubona ubuhanuzi n'abahanuzi nzi muri bibiliya bahanuye ibintu ntibyapfa ntibyakunda basanga barashutswe baribeshye uwiteka arongera arabiyereka ikindi cya kabiri navuze nti ni umuntu imana yakundaga cyane kandi ari nawe muri umunyabyaha mu isi imana ikabyatura ikabivuga ni Dawudi yaragiye akora icyaha ku Uwiteka kandi no kumubabara ariko arangije yambara ibigunira avuka amasaha Imana imbabazi Imana iramubabaye ariko Imana yacu iravuga ngo umugaragu wanjye nishimira cyane umutima we uhamanya n'uwanjye ni Dawudi nabivuze mu binyamakuru bindi byansuye ndimo kuvuga ko abantu ubona kuri ibintu ubona bidasobanutse Dawudi yafashe umugore witwa Batisheba ari umugore wa Uriya arangije aramurongora umuhanuzi w'Uwiteka atuma Natani nako Uwiteka atuma Natani ari we muhanuzi w'Uwiteka aramubwira ati genda ubwire Dawudi umutumumbwire gutya Natani ageze yamutira umugani aramubwira ngo habayeho umugabo yari afite intama imwe mu rugo rwe hanyuma akaba afite abaturanyi be b'abakire n'abaturanyi be b'abakire havamo umuntu umwe abashyitsi bamusuye wa mukire afata ya ntama y'umuturanyi arayibaga ayibagira abashyitsi nuko Dawudi arangije si yari umuhanuzi Imana yemera ijambo Dawudi yavuze aho kugira ngo wenda abanza anasenge yari ibyo bintu yaravuze ngo Natani yaramubwiye ati umuntu wowe wamukorera iki yaramubwiye ngo jyewe ikintu nakorera uwo muntu akwiye kubambwa akicwa akwiye afite umujinya n'uburakari avuga ati uwo muntu akwiye kwicwa akababazwa bikomeye umuntu agafa ati ntama y'umukene ari umutunzi afite inka amamiliyoni aza akajya kuyakira ati umuntu nta mutima mwiza agira ni umugome nasanga arangiza aramubwira ati umuntu ndiga ni wowe gute ari jyewe aramubwira ati wafashe umugore wa Uriya urangije ufite umugabo w'umwohereza ku rugamba mu ntambara abayuda bagiranaga n'abamidiyani urangije umushyira mbere y'urugamba arapfa
ngo sitorengera mwese ngo amaso kwa mujye munasoma bira ntabwo muwa munaza no kuvuga ngo Dawudi yabonye ngo yari mu nzu ye hejuru aho yari yicaye muri etage nimva ari abapasi baba kwa zuteza etage yicaye hejuru bari mu mujyi wose arangije ngo yicaye muri etage abone umugore w'igikunze w'ikimero cyiza n'amaguru meza mu kindi gipangu hirye ubwo n'urabizi bakene baturana n'abakire arangiza amubonye yambaye ubusa arimo gukaraba aravuga ati atuma abagaragu bati mugende munzanire uriya mudamu baramuzana aryamana nawe amutera inda abonye ko amuteye inda ashaka uburyo azicisha umugabo we kugira ngo azabane nawe kandi ari umuhanuzi w'Imana arangije kumwicisha nibwo Uwiteka yatumye Nathani kuri Dawidi amutira uwo mugani nari maze kuvuga hejuru Dawidi amaze kumenya amakosa ye ko yahimukiye Uwiteka ko atarakwiye kujya gufata umugore we uriya wakundaga n'umugabo we akamutwara yambara ibigunira ajya gupfuka amasaba Imana imbabazi ajya ngira ngo yagiye mu buvumo hamwe Kode yarara aragenda ayisiga ivu arangije kwisiga ivu asaba Imana imbabazi Imana iramubwira ngo ndakubabarira ariko umwana wabyaranye n'uriya mugore ntabwo azabaho Dawudi aragenda asaba imbabazi umwana amaze kuvuka kimwe cya mbere cya kabiri umwana arapfa Dawudi yamaze kwezi kose asengera umwana ngo gupfa amaze gupfa bagaragu we baramuhumuriza arakara baravuga ati ndanarindwaje yahutse kanongere ingaruka ku munyango nibwo yabyaye umwana Salomo mu mugore wa Uriya nanone abyara umwami Salomo niwe mutaza amateka yarangije kubyara Salomo Salomo nawe yarongoye abagore igihumbi abagore igihumbi wabafata buri munsi wajya wabaryamaho iminsi 350 ujyaje buri munsi ntabwo byashoboka niyo bakoze Imana yemeraga ni ukuvuga ngo nta kimana itababarira nta kosa rishobora kubaho ngo Imana yo kuri babarira iyo mpamvu abapasiteri n'abashumba ntukajye umucira abandi manza ngo kubera umutezo mutekunge kandi wewe uguye muri nyinshi nuko abanyamakuru batabije nubwo wari kubwira waduhanuriye mu ibanga watubwiye ibintu mu ibanga ntibyabaho waraduhanuriye ngo tuzabyara inda zizavuka waratubwiye ngo tuza urubyaro rwabuze tuzarubona ntitwarubona ariko ntibyagiye mu binyamakuru ngo bivugwe ariko turacyariho twarakwihanganiye twarabihanganiye kuko tuzi ko ubuhanuzi bwanyu nabwo butageze ku ntego zabwo ariko ntabwo mwacitse intege nta nubwo twanabanza n'amaturo turacyayaba turacyabafitiye icyizere niyo mpamvu rero umuntu Bibiliya ntabwo twigisha kwangana Bibiliya ntitwigisha amacakubiri abantu babisomye nabi ariko umuntu muri kino gihe wateze umutego Koroda kwe yazamuka ukuntu umuntu aravuga umutima we wongora ibintu nk'ibyo njyewe rero icyatumye nsura Korode reka mvuga ngo nimaze kubabwiza maze kubashyira ku murongo neza bamwe ndabona mumaze no kwifata neza gutse wabona n'abatuje mukatura ariko njye ntabwo ndi pasiteri ngo pasiteri araza gukora akazi k'abatuze njyewe namaze kwitaye ni ukuvuga ngo rero urukundo nirwo rwa mbere urukundo nirwo rwa mbere mu bintu byose udafite urukundo ntabwo uzamenya Imana ejo naho zimvuga ari cy'amakuru ndimo gutebya ndimo kuvuga ni Korode naza tutubaye hariya n'inda yagenda turuga ariko ubundi waje nkajya nkaguha hariya hepfo kwa mpima afite inyamata ukabanza ukabereka ko wagiye no muri izo ndaya ariko ntuzigemo ko ufite umuryango naratebyaga njyewe nivuga ntebya ariko ubundi yari nk'ibintu bihita bibana n'Imana yakoraga muri guhita mwambika hariya ukajya no kuba mucoma ari ugacoma birayi byiza ukazatura nta tukarya tukarya tukishima ariko kubera ko umuhamagaro ufite Bibiliya irongera ikavuga ngo umugaragu wanjye nubwo yagwa ntabwo azarambara ni ukuvuga ngo rero ntago nta kintu Imana yagushyiraho urubanza njyewe nababwiye ko nkurikije amasengesho na twari nsa Isirayeli yarabivuze ati nkurikije uwo Koroda yasenga ikintu nta buryarya wowe urimo avuga ikintu abona yeretswe kandi shitani siba kukwiyereka kwereka ko ibintu byarangiye ariko gusubiza amaso inyuma kuko nizo mbaraga zigomba kumuha imbaraga aho kugira ngo acike intege cyangwa ajye muri utubari tw'indaya ngo ajye mu bicyano agomba guhagurukana imbaraga noneho akagenda kuko hari byinshi yahanuye hari byinshi yigeze no kuza arabivuga numva bajya impaka n'abantu nabaciye nubwo batambunye ariko kubabwira ibintu avuga ati ibintu n'ibitabaho nko kuri yabivuze ati gihe n'ibitabaho ibingibi ngiye kuri perezida wa Kenya William abivuga bo bajya impaka numva kandi birangije birako ariko benshi bari bazi ko kubera ko Odinga yarafite imbaraga muri leta amaze kwiyamamaza kenshi ariko uzaba yarashyigikiwe na perezida urumva ibyo nabyo n'ubundi butwari bwo guhagarara ukabivuga ni ukuvuga ngo rero ibintu bye ntabwo aribwo bwa mbere abivuze bikanga nta nubwo aribwo bwa kabiri nuko n'ibintu bimubamo niyo byabayeho rimwe hari ibindi byinshi bibaho rero ntabwo twamutera icyizere ntabwo abashumba bamutera icyizere ngo mutere amabuye kuko nababwiye nti namwe ibyo benshi mwahanuye ntabwo byagezwe ku ntego yabyo yaba byarageze ku ntego yabyo ntabwo nabona abakiriya mwebwe bajya baza mu nsengero zanyu bakaza iwanyu ariko njyewe abantu bose mvura sarongo hariho bamwe na bamwe mu bamwe hari n'ibisubizo niba nabibona
Inanga mubangamira nibaza no kwivuza. Kuvuga ngo rero ubwo ngubwo maze kujya ku murongo ndabona gakire wari maze kujya utagiye warugiye no kwihana umusiyo yaje. Mubonye n'ibyaha. Nta byaha ubu mbonye guca bugufi mu mitima. Ukumva urukundo icyo ari cyo. No kumenya Imana icyo ari cyo. Imana ni urukundo n'abayisenga bagomba kuyisenga mu kuri no mu mwuka. Kandi Imana ni umwuka. Habi fatika ifatikira rero muri twebwe mu bantu. Niba ngiye mfite ikibazo ukanyegera ugura inshuti uri Imana ya Imana yaje muri wowe. Niba rero ngize ikibazo ntuze ukantera amabuye shitani kuri jyewe. Shitani yakwambaye. Itangiye gukunyanyisha. Itangiye gukora igukoresha ibintu bitari byiza. Shitani n'Imana rero ni ibintu bibiri byegeranye hafi bituranye. Kimwe kikiba gisuka Imana ifite imbaraga nyinshi cyane ariko Shitani yamuhaye uburenganzira bwo kuba mu bantu ikatugerageza. Niba rero Shitani ifite uburenganzira bwo kutugerageza, nindi tatsinda. Kuko Bibiliya iravuga ngo ishime wowe wajuruwe ngo naho wowe wasiwe ugushije ishano kubera ko Shitani amanutse ngo akugendere kandi ngo afite umujinya mwinshi. Abo mu ijuru barishimye kubera ko ariko bafite imbaraga hano n'abamarayika bafite umuriro wo gutwika. Ariko barishimye ko Shitani agoze ifi ajumwe ku isi kandi ajumwe ku isi y'abanyantege nke. Abanyantege nke abantu tudafite intege noneho ibaza izo mbaraga no gufata misile bakayikurashisha. None se Shitani afite imbaraga kandi Imana rero isumba zose igomba kuba mu bantu ikatugusha tukabyuka Niyo mpamvu rero tutagomba kuba abantu bacira abantu imanza. Twumvikanye ko uzakoresha ikiganiro kikajya ahandi uzamukubita copyright. Niho uzabikora kandi ubabikora. Eh? Niho uzabikora. Ubwo azaba yarikuye muri twebwe ntabwo uzabikora. Okay. Noneho mwatangira mukabaza Dr. Muganga. Kuko ngewe Salongo mufata ndibwira yuko twatangira. Turatangira n'ijambo ry'Imana. Sarongo kuba ageze mu rugo namwe abanyamakuru ndabonamo barukore aba DPR aba DV aba restoration ndababonamo abanyamakuru mutandukanye n'abagaturika Zaburi ya 20 murongo waho wa 4 aravuze ngo ntukiremere igishushanyo kibajwe cyangwa igisa n'ishusho yose iri hejuru mu ijuru cyangwa hasi ku butaka cyangwa mu mazi yo hepfo y'ubutaka ntukabyikubita imbere ntukabikorere kuko Uwiteka Imana yawe ndi Imana ifuha mpora abana gukiranirwa kwa base nkageza kubuzukuruza n'ubuvivi bw'abanyanga nkababarira abankunda bakitondera amategeko yanjye nkageza kubuzukuruza babo b'ibihe ibihumbi. Ntukavugire ubusa izina ry'Uwiteka Imana yawe kuko Uwiteka atazakubara nk'utacumuye uvugiye ubusa izina rye. Amena. Luka 19 kumwe na Pastor Salongo. Ari Pastor n'umupfumu. Ari umupfumu yarakupfumuriye. Cyangwa yari kumwemeza kuba Pastor. Ndaje mbasobanuye umupfumu gisobanura iki. Itandukanye ndaje tubigemo. Luka 19 umurongo wa mbere turagera ku wa 6 turavuze ngo Yesu agera i Yeriko arahanyura. Zakayo yari umukoresha w'ikoro mukuru kandi yari umutunzi ashaka kureba Yesu ngo amenye uko asa ariko ntiyabasha kuko abantu bari benshi kandi bari bagufi yari mugufi. Arirukanka ajya imbere yurira umuvumu ngo amurebe kuko yari yaragiye kunyuraho. Yesu ahageze arararama aramubwira ati Zakayo uruka vuba kuko uyu munsi nkwiriye kurara iwawe.
ye yuruka vuba amwakira ne anezerewe abantu bose babibonye barabyivovotera bati dorere agiye gucumbika ku munyabyaha maze Zakayo arahaguruka Zakayo arahaguruka abwira umwami Yesu ati dore databuja umugabane wa kimwe mu mugabane wanje mu mugabane wa kabiri w'ibintu ntunze byanjye ndawuha abakene kandi umuntu wese nambuye ndamuriha kane Yesu aramubwira ati uyu munsi agakiza kaje muri iyi nzu kuko nawe uri umwana wa Abrahamu kandi umwana w'umuntu yazanywe no gushaka no gukiza icyari cyazimiye amena Data turagushimye mu izina rya Yesu tugushimiye uburinzi bwawe bukomeye uri mwiza ureba kirano kubereme asaba gutegereje muri aka kanya turi imbere y'ibitangaza makuru bitandukanye ndakwengeze kugira ngo wigaragaze nk'Imana ndi kumwe na Rurangirwa Wilsoni Dr. Mwami Imana ntabwo ariwe ntabariwe izina ryawe rihabwa icyubahiro akanwa kanje akanwa kiwe akabanyamakuru bari bubaza ibibazo bitandukanye bose Data twese reka bonekemo amagambo y'ubwenge kandi amagambo yo gukiza ubwoko bwawe isi yose abagiye kudukurikirana reka data twese bakizwe n'ibyo tugiye kuvugira muri ibi biganiro mana ntiyabonekemo umwana wo kurimbuka ahubwo habonekemo umwana w'ubugingo abacira abandi iteka abo data twese dufunze iminwa yabo muri aka kanya kuko waje gushaka icyazimiye ntabwo waje gushaka igihari jambo rya ratubwiye ngo waza ngo gushaka icyazimiye abafarisayo n'abanditsi bumvise kuri burare kwa Zakayo baciye amateka n'amategeko ariko uravuga ngo icyakuzanye mu isi no gushaka icyari cyazimiye ndagushimye Kristo Yesu waravuze ngo ijambo rya ratubwiye ngo Imana ni urukundo n'abayikunda nabo n'abana bawe Data twese udakunda ntazi Imana kuko Imana ari urukundo ngo uko tuzasa niturekanwa ariko niwerekanwa tuzasa nawe urakoze Kristo kubyumva no kubikora dusenze twizeye kugaba uri muntu wese kubw'abanyamakuru bari hano abadukurikiranye ku isi yose na Dr. Rurangirwa Wilsoni boss tugushimiye ko yageze muri urugo ni umunyarwanda ni umwana wawe yavutse ubwa kabiri icya kabiri ni umunyarwanda dusangiye umunyarwanda mwana Imana nk'uko yategwa nkamutabara nategwa kantabara uko rikaje kunsura ndagushimiye ko aje kunsura hari benshi batabishoboye ahubwo bavugisha iminwa yabo guseranya gusa ariko ibyo ntibabishoboye ntibabigezeho bigaragaye yuko hari igikorwa gikoretse ukoresha ibyo Rurangirwa Wilsoni bitandukanye nawe nagiye mbona kuri social media mu izina rya Yesu amen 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 kandi senze ni mu mavuta mwatuvuse cyo ni mavuta ariko isengesho ryawe ko ryari ririmo gucyurira abantu oya ntabwo ducyurira abantu bo ijambo ryatubwiye ngo mu kuva ibice 24 haravuga ngo ntukiremere ibishushanyo bibajwe cyangwa ibisa n'ishusho yose iri hejuru mu ijuru ntukabikorere ntuzabyikubita imbere kuko Uwiteka atazakubara ntutacumuye hanyuma nanone muri Luka 19 umurongo wa mbere tuhasanze ijambo ritubwira ngo Yesu ageze mu mujyi wa Yeriko ahasanga abantu benshi bari benshi bamukikije bifuza kumva amagambo aturuka mu kanwa ke ngo nuko hari hari umugabo witwaga Zakayo Zakayo yari umukoresha w'ikoro uyu Zakayo ngo umusume ayumvise ko Yesu yinjiye muri Yeriko nawe ndashaka kujya kureba Yesu Yesu ashimwe cyane ariko abari ko mutavuga ngo amen pola bone siki reka ntangire mbaze ndaje gatoya none Zakayo Bibiliya ivuga ngo yari umusambanyi Bibiliya ivuga ngo yari umwambuzi Bibiliya ivuga ngo yariganyaga ibintu by'abandi Bibiliya ivuga ngo yari umuntu mbese yari umuntu yari umwambuzi yari umuriganya yari mbese sinzi uko Bibiliya imuvuga ariko muri aka kanya wamereye telefone zabatakaye inyitabiri muri aka kanya Bibiliya yavuze ngo Zakayo yurira igiti cy'umuvumo ashaka kureba Yesu Bibiliya yavuze ngo Yesu arebye hejuru araramba aravuga ngo Zakayo Zakayo uruka kuko uyu munsi ndi burari wawe hanyuma ngo abafarisayo n'abanditsi bose barabazanye mu mitima yabo ngo n'umudurire cyangwa igikari hirya barabazanye ngo dore none si uko tuzi ko ari umuhanuzi none si uko tuzi ko ari umwana w'Imana uko tuzi ko ari umwigisha kubera iki agiye kurara ku munyabyaha nka Zakayo Yesu arababwiye areba mu mitima yabo arababwiye ngo reka mbabwize ukuri icyazanye umwana w'umuntu mu isi si ugushaka igihari ahubwo icyamuzanye ni ugushaka icyazimiye niyo mpamvu rero ndimo ndababwira ngo hari abashobora kubona ndi kumwe na Rurangirwa Wilsoni bati dore yicaranye n'umupfumu ni ubutwari bushoboka ni ubutwari Wilsoni yagize ni ubutwari ngize yasabye kuza mu rugo rwanjye
ndabwira ngo nikaze ntacyo tumutaza kunsura n'umunyarwanda aturanye n'abanyarwanda numwe mu bayobozi mu kare ka Bugesera mu mujyi wa Nyamata afite ibikorwa akora abanyarwanda mu ndagagaciro z'abanyarwanda rero mu munyarwanda agize ubukwe najyayo ngize ubukwe nyabo yaza nkuko aje nange agize ubukwe agize ibirori anyitabaje amamagaye nange nage murakoze cyane amen amen ndashaka gatoya mubaze ngo twibwire kuko hari abantu bafata ibiganiro by'abantu ubu harabona bagiye bagiye kumusebya kuri za YouTube basebya sarongo ejo ugasanga umwe muri mwebwe afashe ibiganiro abihaye muri babandi banze gukandagira hano ndasaba nsubire mu ijambo umunyamakuru wese utari hano ikinyamakuru kitari hano ikiganiro cyanjye ntikizaje ku kinyamakuru nta ikiganiro uko bimeze Sarongo turabyumvira ara abantu uko bona hano tazo bwo bwa mbere eh cyane ndashaka buri muntu wese twibwire uwo tuzumva yo tuzabona gikizeho tuzasaba umwe muri mwe akubite copyright umuntu tazi se ninde ko mbona kuraje zacu sanzu zizi twese yewe nitwa Pastor Niyonzima Claude aha ni mu rugi wanje ntago nacumbitse kwa kanaka nige muvugizi w'uru rugo nakiriye Dr. Rurangirwa Wilson so nawe yabibwira ubana banje njya mumbaza abana hari umwana umwe abandi bari ku ishuri hari nuri nawe ugiye kuza biga bataha okay arakoze cyane Pastor Claude tugize amahirwe yo kuhagera yashize igihe kinini duhurira mu biganiro rimwe na rimwe ariko ni cyane umwe utima cyane wo kumwumva no kumusura nuko nawe yansuye iwanjye mu rugo arakoze cyane yansuye turaganira turanga turishima mbyukuri rero uyu munsi ni iby'agaciro ko nongeye kugaruka kwa Claude nanjye nkahaza nkabona mugezeho kandi namwe mukaba mwadukundiye mukaza kugira ngo twerekane ko abanyarwanda batuma badukurikira bamukurikira ko nta rwango ruba hagati y'abantu ahubwo icyo twimika cyamera ari urukundo mu isi ariko bizaba bibabaje cyane n'ababaza kubona yuko abakozi b'Imana ari bo ba mbere b'umuntu Yeshu ariwe babambira abanza kumukutira iteka kandi nta muntu numwe udatumwa Yesu yabwiye abayuda ati umuntu udafite icyaha nafatiwe yateruye uriya muntu bose baracaho baragenda nanjye nkavuga nti ese Claude ni gute niba yatanzwe ubuhanuzi yariho n'ubuhanuzi n'abahanuzi nzi muri Bibiliya bahana ibintu byapfa n'ibyakunda basanga barashutswe barinyishye uwiteka arongera arabiyereka kiri cyakabiri navuze ngavuze nti ni umuntu Imana yakundaga cyane kandi ari nawe muri umunyabyaha mu isi Imana ikabyatuje ikabivuga ni Dawudi yaragiye akora icyaha kuwiteka kandi no kumubabara ariko arangije yambara ibigunira avuka amasaha Imana imbabazi Imana iramubabaye ariko Imana yaratu iravuga ngo umugaragu wanjye nishimira cyane umutima we uhamanya n'uwanjye ni Dawudi nabivuze mu binyamakuru bindi byasuye ndimo kuvuga ko abantu bona kuri ibintu bona bidasobanutse Dawudi yafashe umugore witwa Batisheba ari umugore wa Uriya arangije aramurongora umuhanuzi w'iteka tuma Nathani ari we muhanuzi w'iteka aramubwira ati genda ubwire Dawudi umutumumbwire gutya Nathani ageze yamutira umugana aramubwira ngo habayeho umugabo yari afite intama imwe mu rugo rwe hanyuma akaba afite abaturanyi b'abakire havamo umuntu umwe abashyitsi bamusuye wa mukire afata ya ntama y'umuturanyi arayibaga ayibagira abashyitsi nuko Dawudi arangije si yari umuhanuzi Imana yemera ijambo Dawudi yavuze aho kugira ngo wenda abanza nasenge ibyo bintu yaravuze ngo Nathani yaramubwiye ati umuntu wowe wamukorera iki yaramubwiye ngo jyewe ikintu nakorera uwo muntu akwiye kubambwa akicwa akwiye afite umujinya n'uburakari avuga ati uwo muntu akwiye kwicwa akababazwa bikomeye umuntu agafa ati ntama y'umukene ari umutunzi afite inka amamiliyoni aza akajya kuyakira ati umuntu nta mutima mwiza agira ni umugome Nathani arangiza aramubwira ati umuntu ndiga ni wowe gute ari jyewe aramubwira ati wafashe umugore wa Uriya urangije ufite umugabo w'umuhereza ku rugamba mu ntambara abayuda bagendaga n'abamidiyani urangije umushyira mbere y'urugamba arapfa iyo sitorengera ngo mwese muntu wa masaha kwa muntu mujya munasoma bira ntabyo muba munaze ni ukuvuga ngo Dawudi yabonye ngo yari mu nzu ye hejuru aho yari yicaye muri etaje nimba hari abapasi baba kubaza uteza etaje bicaye hejuru bareba umujyi wose
arangije ngo yicaye muri etage abone umugore w'igikunzo w'ikimero cyiza n'amaguru meza mu kindi gipangu hirye ubwo n'urabizo bakene baturana n'abakire arangije amubonye yambaye ubusa arimo gukaraba aravuga ati atuma abagaragu batumugende mu nzanire uriya mudamu baramuzana ryamana nawe amutera inda abonye ko amuteye inda ashaka kuburyo azicisha umugabo we kugira ngo azabane nawe kandi ari umuhanuzi w'Imana arangije kumwicisha nibwo Uwiteka yatumye Nathani kuri Dawidi amutira uwo mugani nari maze kuvuga hejuru Dawidi amaze kumenya amakosa ye ko yahimukiye Uwiteka ko atarakwiye kujya gufata umugore we uriya wakundaga n'umugabo we akamutwara yambara ibigunira ajya gupfuka amasaba Imana imbabazi ajya ngira ngo yagiye mu buvumo hamwe Kode yari aragenda ayisiga ivu arangije kwisiga ivu asaba Imana imbabazi Imana iramubwira ngo ndakubabarira ariko umwana wabyaranye n'uriya mugore ntabwo azabaho Dawudi aragenda asaba imbabazi umwana amaze kuvuka cyumweru cya mbere cya kabiri umwana arapfa Dawudi yamaze ukwezi kose asengera umwana ngo gupfa amaze gupfa abagaragu we baramuhumuriza arakara baravuga ati ndanarindwaje irahutse kanongere ngaruke ku munwa nibwo yabyaye umwana Salomo mu mugore wa Uriya nanone abyara umwami Salomo umwe mutaza amateka yarangije kubyara Salomo Salomo nawe yarongoye abagore igihumbi abagore igihumbi wabafata buri munsi wajya wabaryamaho iminsi 350 ujya rero buri munsi ntabwo byashoboka niba akoze Imana yemeraga ni ukuvuga ngo nta kimana itababarira nta kosa rishobora kubaho ngo Imana yo kuribabarira niyo mpamvu abapasiteri n'abashumba ntukajye umucira abandi manza ngo kubera umutezo umutekunga kandi wewe uguye muri myinshi nuko abanyamakuru batabije nubwo wari kubwira waduhanuriye mu ibanga watubwiye ibintu mu ibanga ntibyabaho waraduhanuriye ngo tuzabyara inda zizavuka waratubwiye ngo tuza urubyaro rwabo tuzabona ntitwarubona ariko ntibyagiye mu binyamakuru ngo bivugwe ariko turacyariho twarakwihanganiye twarabihanganiye kuko tuzi ko ubuhanuzi bwanyu nabwo butageze ku ntego zabwo ariko ntabwo mwacitse intege nta nubwo twanabanza n'amaturo turacyayaba turacyabafite icyizere niyo mpamvu rero umuntu Bibiliya ntabwo twigisha kwangana Bibiliya ntitwigisha amacakubiri abantu bayisomye nabi ariko umuntu muri kino gihe wateze umutego Koroda kwe yazamuka ukunda umuntu aravuga umutima we wongora ibintu nk'ibyo njyewe rero icyatumye nsura Korode reka mvuga ngo nimaze kubabwiza maze kubashyira ku murongo neza bamwe ndabona mumaze no kwifata neza gutse wabona n'abatuje mukatura ariko njye ntabwo ndi pasiteri ngo pasiteri araza gukora akazi k'abatuze njyewe namaze kwitaye ni ukuvuga ngo rero urukundo nirwo rwa mbere urukundo nirwo rwa mbere mu bintu byose udafite urukundo ntabwo uzamenya Imana ejo nahoze mvuga ariko amakuru ndimo gutebya ndimo kuvuga ni Korode naza ntitutubaye hariya n'indaya yagenda turuga ariko ubundi waje nkajya nkagura hariya hepfo kwa mfite Nyamata ukabanza ukabereka ko wagiye no muri izo ndaya ariko ntuzigemo ko ufite umuryango naratebyaga yewe nivuga ntebya ariko ubundi yari nk'ibintu bihita bibanga nk'Imana yakoraga muri guhita mwambika ariyo ukajya no kuba mucoma rugacoma ibirayi byiza ukaza kutubona tukarya tukarya tukishima ariko kubera ko umuhamagaro ufite Bibiliya irongera ikavuga ngo umugaragu wanjye nubwo yagwa ntabwo azarambara ni ukuvuga ngo rero ntago nta kintu Imana yagushyiraho urubanza njyewe nababwiye ko nkurikiza amasengesho natwaye nsa Isirayeli yabivuze ati nkurikije uwo Koroda yasenga ikintu nta buryarya wowe urimo avuga ikintu abona yeretswe kandi shitani siba kukwiyereka kwereka ko ibintu byarangiye ariko gusubiza amaso inyuma ahubwo nizo mbaraga zigomba kumuha imbaraga aho kugira ngo acike intege cyangwa ajye mu tubari tw'indaya ngo ajye mu bicyano agomba guhagurukana imbaraga noneho akagenda kuko hari byinshi yahanuye hari byinshi yigeze no kuza arabivuga numva bajya impaka n'abantu abaciye nubwo batambunye ariko kubabwira ibintu avuga ati ibintu n'ibitabaho no kuri yabivuze ati giye n'ibitabaho ibingibi giye kuri perezida wa Kenya biriya yabivuga bajya impaka numva kandi birangije birako ariko benshi bari kuzi ko kubera ko Odinga yarafite imbaraga muri leta amaze kwiyamamaza kenshi ari uzaba yarashyigikiwe na perezida ubwo urumvugiro nabyo n'ubundi butwari bwo guhagarara ukabivuga ni ukuvuga ngo rero ibintu bye ntabwo ari bwo bwa mbere abivuze bikanga nta nubwo ari bwo bwa kabiri ni ibintu bimubamo niyo byabayeho rimwe hari ibindi byinshi bibaho rero ntabwo twamutera icyizere ntabwo abashumba bamutera icyizere ngo mutere amabuye ko nababwiye nti namwe ibyo benshi mwahanuye ntabwo byagezwe ku ntego yabyo yabyageze ku ntego yabyo ntabwo nabona abakiriya mwebwe bajya baza mu nsengero zanyu bakaza iwanyu ariko jyewe abantu bose mvura sarongo ariko bamwe na bamwe mubamwaye n'ibisubizo niba nabibona namwe mubangamira nibaza no kwivuza kuvuga ngo rero ubwo ngubwo mwaze kujya ku murongo ndabona gakire wari umaze kujya utagiye warugiye no kwihana mu mosiyo yaje mubonye n'ibyaha
ntabyaho ubu mbonye guca bugufi mu mitima ukumva urukundo icyo ari cyo no kumenya imana icyo ari cyo imana ni urukundo n'abayisenga bagomba kuyisenga mu kuri no mu mwuka kandi imana ni umwuka ntabwo ifatika ifatikira rero muri twebwe mu bantu niba ngiye mfite ikibazo ukanyegera ugura inshuti buri imana ya imana yaje muri wowe niba rero ngize ikibazo nkuze ukantera amabuye uri shitani kuri jyewe shitani yakwambaye itangiye gukunyanyisha itangiye gukora kugukoresha ibintu bitari byiza shitani n'imana rero ni ibintu bibiri byegeranye hafi bituranye kimwe kikiba gisuka imana ifite imbaraga nyinshi cyane ariko shitani yamuhaye uburenganzira bwo kuba mu bantu ikatugerageza niba rero shitani ifite uburenganzira bwo kutugerageza nindi itatsinda kuko bibiri iravuga ngo ishime wowe wajuruwe ngo naho wowe wasiwe ugushira ishyano kubera ko shitani amanutse ngo akugendere kandi ngo afite umujinya mwinshi abo mu ijuru barishimye kubera ko ariho bafite imbaraga hariho n'abaye marayika bafite umuriro wo gutwika ariko barishimye ko shitani agoze ifi ajumwe ku isi kandi ajumwe ku isi y'abanyantege nke y'abanyantege nke abantu tudafite intege noneho ibaza izo mbaraga no gufata misiri bakayikurashisha noneho niba shitani afite imbaraga kandi imana rero zisumba zose igomba kuba mu bantu ikatugusha tukabyuka ikatugusha tukabyuka niyo mpamvu rero tutagomba kuba abantu bacira abantu imanza watora ukatubwira ibinyamakuru biri hano ko ngiye numva nashaka ko hari ibinyamakuru zatangiye TV hari urugendo na TV hari Baraka ubwo ni kuvuga bamwe mu banyamakuru nzi ndi kubona DC TV na The Choice Live ndirinde harundi inzozi zacu TV ndumva ari abo ngaho abo ni bo bahari twumvikanye ko uzakoresha ikiganiro kikajya ahandi uzamukubita copyright niho uzabikora twebwe uzabikora niho uzabikora kuko azaba yarikuye muri twebwe ntabwo uzabikora ubwo noneho mwatangira mukabaza ngo mbere ko dukomeza mbanzanira ka amverope kanjye hariya nkaheze pasiteri iyi amverope nzanye abonye bamuzanye n'umuceri umuceri ni ngombwa ntabwo wajya gusura umuntu nk'umushumba iyo tugiye gusura abakozi b'imana nuko wenda hariho abantu baba bavuga uko biboneye hano hari umunsi seritifika iyi seritifika ntabwo ari imwe ni ukuvuga ngo abakozi b'imana tugiye gusura abapadiri cyangwa n'abandi batutsi tubatwarira ibintu kera mu gihe cy'abakoroni batumye baryaga amagi y'inkoko zacu twateruraga amagi tugashyira abakoroni bakarya ibyiza bakarya amashaza barayakundaga ibintu nk'ibyo ngibyo tugaterura tukabashyira ababyeyi bacu n'abasogokuru bacu bari baragowe ni ukuvuga ngo rero umukozi w'imana ni umuntu ugomba kubahwa umukozi w'imana ugiye kumusura ni umuntu umara umwanya we munini mu gusengera abantu akica imirimo yindi yagombye gukora kuko amahitamo ntabwo yarahamagawe ni umuhamagaro rero umuhamagaro rero ukaba ubizi uzi icyo umukozi w'imana bisobanura ntabwo wagendera aho ngaho ugiye kumusura afite abana afite umuryango afite umudamu mwiza agiye bari bahakanye ntabwo amubonye nuko adashaka kujya kuri social media afite mama w'abana niba ari uwamusuye si ariko piyesi yarambuye piyesi wasengeye igihe kinini cyane yaraje cyari mu igaraje piyesi iracyari mu iduka ariko cyangwa ni umuturanyi wenda mbonye simbizi ariko yewe mbonye umudamu hariya mu gikari rwose utambuka se uriya ni umukobwa wa musaza dore hano utari muri babandi nabonye ni umwana wa hehe ni umukobwa wa mama munini nabonye atira sana uyu mwana mutoya shani ya shani mwiza hano mpamvu umukobwa wa mwegereza saro urasenya yegereza saro shani vino hano nta kibazo cyangwa byihorere wamubonye saro yarakuzaniye telefone witabe kurandira naguhamagara genderi
Ubanzu hano urirwe ure PS nzima zazikareda bari yabana kumbona bafite uburere PS rero oya igihe ni iki kuko ari n'ikiganiro nabonye ku Rugendo TV hari umudamu wasabiye PS yavuze ati PS nize hanyuma rwose kandi nshimye n'umudamu nabonye ku Rugendo TV wasabiye PS yaduhaye n'impanuro nziza cyane Rose kandi nanezerewe cyane. Ahantu yaba pastor. Ahubwo numvise ko kugira ngo akomeze sarongo. Sarongo cyane. Sarongo yakwemeye. Ntabwo namwumvise. Ayayayaya. Noneho harundi harundi aba mu gihugu cyo Bubiligi umukecuru afite imyaka 65. Kandi inkuru rero. Yamwiye yampamagaye ejo. Yampamagaye ejo nko mu masaha 5. Ama magaye sanga bidahuza nuko ndi afi kuza kureba arambwira ati jewe nabonye saga zari mu Claude ahantu yabantu bakamutera afite umukobwa se oya uretse uvuga utumwa nga yabaye ndemwe simbizi ikintu yambwiye ngo yaguhaye umubwire ngo wowe ufite abantu benshi bagukunda amen amen kandi abo bantu benshi ntabwo bajya mu matiku ya za comment yego Yavuze ati muri za comment harimo nyunyangire harimo abantu benshi bafata nomero zabo bakishyiraho amantuza bakahereza abantu atari cyane zabo bakandika ibyo bashaka ukurikije ibyo Claude yigisha abantu benshi aho baramukunda kandi turamukunda nanjye ndimo amen amen icyo bari hanyuma ikintu yakoze yaramubwiye nti rero nzajya kumusura muri aka kamvirope kazanye harimo kanjye harimo nabwe akoze cyane harimo na certificate harimo nake ya certificate nta irimo ikuyemo Kandirope Hari nandi yambwiye ngo mba kuzagwa kuri mobile money harimo wow harimo naka gapapuro ya nterereje akandirope Mwese ni kakure Ayo nako nakanje ubwo bwo shira mu ikote karatu gute humura nako nako gukoze so Imani hangi cyubahiro Ayo ndiyo kuri mobile money Andi yambwiye azaguha amadolari 250 umwana we azaza yazanye yagiye ngo bari mu Butaliyani yego afite umukobwa wo gukunda ariko we yarashatse ngo yambwiye ati rero ibyo byose Claude umumbwire niba ugiyeyo aka ngaka kahita umukecuru w'umugabo afite ntabwo yabinsobanuye ibi rero ni ngo umuntu aba umupfakazi cyangwa umukecuru umupfakazi udashobora gushaka cyangwa umugore udashobora gushaka ni hejuru y'imyaka 60 none rero urumva afite 65 ahubwo ni nyogokuru ni ukuvuga ngo ni cyaboza ni nka mama ni mamubyara mama wanjye ndagushimiye ubutumwa sarongo wamutumanye ndabubonye ijambo umupfumu bisobanura iki no bisobanura nabi kandi umupfumu nta kibazo waraza kubyisobanurira umupfu biri yo tugira ngo oya bya umupfumu bigara umupfumu reka mabwire sawa reka nje mubwire abantu batenye numva icyo bibiliya itubwira hano
Samweli wa mbere ibice 9 umurongo wa 6 cyaduhere kwa mbere ngo Sawuli ashaka indogobe za indogobe zabo zazimiye za kishi reka tujye ku murongo wa 6 haravuze ngo nawe arabasubira ati muri uyu mudugudu harimo umuntu w'Imana kandi ni umuntu ubahwa ibyo avuga byose bijya risohora rwose none tujyeyo ari yadusobanurira iby'uru rugendo rwacu turimo Sawuli abaza umugaragu we ati ariko se nitujyayo turamutura iki ko impamba ishize mu nkangara zacu kandi tukaba tudafite impano yo gushyira uwo muntu w'Imana mbese dufite iki uwo mugaragu ayongera gusubiza Sawuli ati dore databuja mu mufuka wanjye mfitemo kimwe cya kane cya shekeli ku murongo w'icyenda kera kose mu Isirayeli umuntu wese iyo yajyaga gusobanuza Imana yavugaga atya ati ngwino dusange bamenya kuko kuri ubu witwa umuhanuzi kera yitwaga bamenya bamenya bivuze iki rero ni umuntu umenye ikintu cyatambutse ukurebe cyatambutse akamenya kiriho uyu munsi akamenya n'ikiza buriya rero twese abapasitori uwitwa umuhanuzi wese iyo turi mu rusengero tukavuga ngo Imana inyeretse iki na Sarungu nawe aba yeretswe nk'uko tweretswe itandukanye dufite n'ibihe Sarungu ashobora kuba akoresha yenda imiti y'ibyatsi yakoresha sinzi yindi miti akoresha twebwe dukoresha gusenga tukare Imana yatwereka tugakoresha gusenga tugasengera cya kintu mu buryo bwo kwizera ijambo ry'Imana kuko Imana n'urukundo buri kintu cyose tunyuza mu buryo bwo gusenga ariko ijambo umuhanuzi wese umuhanuzi natwe abahanuzi buriya ibiri yavuga mu kigande iyo ugeze mu kigande barakubwira ngo nabi wakatunda ndagurira umuhanuzi w'Imana mpanurira cyangwa se mpfumurira gupfumura rero umupfumure ni umuhanuzi buri muhanuzi wese buriya umupfumu okay cyangwa cyambere kamaze mubaze point ukamera kuba uri umupfumu uri umupfumu oya ndo ndabona Big Town nayo yinjiye sinzi ubwo buraza gufasha Big Town Bank ndabona yinjiye hari ibyo muza kubaza umwana ashobora kuba atasobanukira umwanzi kirogoye rega icyo nashaka gusobanura hari ijambo bavuze ngo ibyo bitubirwa n'abapfumu umupfumu ni umuntu upfumura akareba ibyihishe umupfumu nyawe ariko hari nabwo agapfumu upfumu hari n'abasega pfumu bamwe babaga mu tuntu tw'ibyatsi babaga mu tuntu tubi ubwo bupfumu rero bakitimo tume waka bwariho ariko banyiraga batazi kubuteza imbere ni ukuvuga ngo babagaho bitinya kandi aho igipasitoro cyarabutsikamiye baragenda bajya hasi barabakanga barikanga Sarongoje imaze kugamirira neza mushyize ku murongo iyo mpamvu mpagarara ngahangana namwe abapasiteri bafite ishyari n'umutima mubi mbonaza kuba kubita kiboko ndaza kubahondagura inkoni mu bitugu kumbona se hari abagukubisa amabuye mu mutwe ariko umutwe babaye babi cyane bamaze guyatera byabasubiranye nashaka kuvuga rero icyo abapfubirwa n'abapfumu bisobanuye ngo umuntu wakubureho igisubizo waba uri pasiteri waba uri umupfumu ibyo abapfumu bibabiriwe n'abapfumu ibyo abapfumu bavuga ngo igisubizo kitabonetse ku muntu wagushakaho igisubizo niho baza bavanye ibyo jambo kera ngo ibyo abapfu byariwe n'abapfumu kubera ko icyo yagushakagaho kandi agatanga ibye kitabonetse urumva ni ukuvuga ngo rero wasengera umuntu ntakiri kandi wamwijeje ko ibyo umusengeye biza gutungana akaguha n'itura bigamije kuko hariho n'utanga itura avuga ati ngiye mbaye umukozi w'Imana ameze asengere nishaka bizagira ubu ngo watandukanye noneho n'undi wavuze ngo genda ashaka ituro kandi ndagusengera bicemo n'uvuga ngo wamaze kwerekwa ibyo wabonye niba wabyeretswe nabi rero ituro rikagenda wa wundi azavuga ko ibyaha byabiwe n'abapfumu ikibazo cya mbere cyanjye ndashaka ko ndasubijwe ndashaka ko mumpuriza ubwashize Sarongo dukora ikiganiro warambwiye ati simbyumva neza ukuntu abapasiteri bagenzi bakorode cyangwa se abavuga butumwa cyangwa se abita abakozi b'Imana nkaho bakaje ngo babone biriya bibaye bamufata ukuboko mu ati garuka bamusengere bamufatanye nawe gusenga yongera garuka korera Imana bari kumukubita ya mabuye ya mijugujugu izabasubira yego ibyo nibyo warabivuze uravuga ati njye Pastor Claude ntabwo ibyo nabikora ahubwo nkeka ko wanavuze ko uzamusura cyangwa se ukamutumira akaza haba inama mukajya inama haba mu buryo bwo kumwinjiza mu muryango mushya w'abapfumu
nawe agapfumura haba n'uburyo bwo kumushyigikira agakomeza umurimo w'Imana ibyo nibiri agakomeza gucuruza akabari indaya ibyo nabyo asarungana afite n'akabari Nyamata yanavuze ko korode aramutse akomeje kuko nkuko yabivuze ashobora kumubwira ati ngwino dore akabari ka ngaka gafate yabivugiye nashobora kuvuga akabari se gukamba kose burundu cyangwa kumba ukoze Ikibazo kirabaza bari namaroje samugakire uramuvugira kandi yaje kunsura kuki umuvugira nibyo yakubwiye ntabwo muvugiye naho kanya nabivuze itone excuse me nibyo yakubwiye mubarize ubaze cyangwa se mu kimwe nibyo yakubwiye muganira muri ibya mbere mbivuze ngendiye ku kiganiro twakoranye ibya kabiri mbivuze ngendiye kubyo avuze mu kanya ko hari ikiganiro cyo yakoze nuko abyise ko yarari gutera urwenya reka bambasubize mutarana babwira ibyo hari hotel hani nyarutarama hafi na MTN yarambiye pasta Claude uratwemerera tugusinyira umushahara kontara ihoraho y'umushahara ufatika wifuza tugwe ni modoka yakazi urabyumva neza hanyuma utwemerere iyi hotel yacu tugwe imodoka yakazi n'umushahara tusinye ndababwira ngo yewe nahamagawe n'Imana ntabwo natumiwe n'umupasteri runaka ngambwirize ntabwo ari umuntu runaka wambwirije ndacyari umuhanuzi w'Imana ndacyakorera Imana Yosuwa yaravuze ngo uko nakorera Imana nyiri umusore zari ndasaza nyiri umusore ntabwo ngeza nzima nta mupasteri wanzimya ahubwo abo birirwa basakuza kuri kamera zanyu abo nibo bagiye kuzima mu izina Yes, I'm not going to be able to do this. Bahanuriye abantu ngo Imana ibahaye amazita yabahaye hari abahanuriye abantu ngo Imana iguhaye umugore itamumuhaye hari n'onzi wahanuriye umwana w'umukobwa utagira na fiance yari yicaho nanjye mbari ngo mada ngo Imana ikurindiye abana ngo n'umugabo wawe kandi ngo Imana ihinduye ngo ibintu n'umugabo wawe ngo mu rusengero nga kandi bamwe burara bitwa ko abahanuzi bakomeye nibo birwa kuri kamera zanyu ubwo ninde Oya, you have to shake. Yaje mube ariko abe ntibamumenya icyakora bamwemeye bose bakizera izina rye yabahaye ubushobozi bwo kuba abana b'Imana 13 abo ntibabyawe n'amaraso cyangwa n'ubushake bw'umubiri cyangwa n'ubushake bw'umugabo ahubwo babyawe n'Imana jambo wo yabaye umuntu abana natwe tubona ubwiza bwe busa n'uwo mwana wayo rero jewe iyi bibiliya harimo za hoteli nyinshi harimo ubutunzi bwinshi harimo n'indege zagura nzubaka amahoteli y'abakozi b'Imana ntabwo nzigera njya mu kabari n'umunsi wari we pagina rayi n'iby'amaroji bwo byose bikuntu reka yemire mbwira kuri social media jye ntangiye gushimira Rurangirwa Wilson Dr. Rurangirwa Wilson kuko ni docteur ni engineer mu by'ubwubatsi abantu batazagira ngo ni dogiteri w'umuganga bya bindi by'ibyatsi abantu bagiye ngo ni muganga w'ibyatsi oya ni na engineer mu by'ubwubatsi afite doktora afite doktori itangwa na kaminuza ibifitiye ububasha niyo mpamvu rero mwita dogiteri Rurangirwa Wilson so icyo nda kuvuga ni iki rero rero icyo nda kubabwira ni iki bibiliya ivuga ngo tuzabamenyera ku mbuto zabo mwabyumvise neza bibiliya ivuga ngo tuzabamenyera ku mbuto zabo rero rero Rurangirwa Wilson hari imbuto agaragaje abitwa abakozi b'Imana birirwa muri social media basakurizaho Pastor Claude yahanuye ibi ibyo bahanura mu nsengero zabo
agafata abantu bakabaha amafaranga ngo bavuge ngo barwaye ngo barwaye abasazi atari abasazi uburindi byinjemo byagarukira he intere z'imuga intere z'imuga utugare bagura imbago bagura n'iki byose korode na hano ibyo mbwirirwa n'umuka wima reka babwire ijambo rya banza wumve oya ibyo kuvuga ngo akabari ngo bacumbi nibyo wabyivugiye nkanjye namaraga mutima yanjye ku giti cyanjye kuko imana ntabwo icuruza akabari nticuruza amaroji mwabyumvise neza amaroji akabari si iby'imana ni ibya korode rero nka korode ngewe niyo nzima niyo mpamvu navuze ngo ururimi rwarakase ruranyerera kubw'amaroji kubw'akabari ariko ijambo rivuga ngo nabonye bamuha icyo asubikirwa imyaka mubitegereze kandi muzakubona imana ivuga imana imvugo y'imana ifite ukuntu ivuga hanyuma umuhanuzi yesaya yarahanuye iyo turebye yesaya icyenda yesaya yarahanuye ngo duhawe umwana w'umuhungu kandi azitwa igitangaza yesaya yamuhanuye abantu bategereza uwo mwana w'umuhungu uwo munsi ntibamubona hanyura imyaka 400 yesu abona kuvuka kabiri abakorinto bambere ibice cumi na bitatu 19:11 haravuga ngo iby'imana tubimenya hagace kandi duhanura hagace rero icyo ndakuvuga ni iki ndacyari umuhanuzi nzakomera nzagera kure imana inyurije indege kubwo ijambo ryayo nahanuriye ruto nahanuriye ko perezida ruto azaba perezida yabayeho hari abari bagiye mu mazi na za kamera z'ibinyamakuru bimwe ngo imana yabwiye watinga niyo muhanuzi ariko abo ngabo kuki mutajya kubareba ko bahanuye ibinyoma hari n'undi wahanuye hari n'abandi bagiye bahanura ibintu byinshi mukobwa madamu imana ikubakira madamu wowe n'umugabo wawe n'abana bawe imana ikurindiye abana imana igize gutya kandi nta na fiyanse agira imana y'inzu mwiza tubyumvikane icyo nakubwira rero ni iki ndacyari umuhanuzi nifitiye icyizere hari amagambo imana yavuganye nanjye nta pasiteri waje kumbwiriza nta runaka wambwirije bose twahuriye muri iki kibuga cy'umujyi wa kigali nitwa pasitoro nabo bitwa uko bitwa mbarereshe amaso rimwe na rimwe bavuga ngo ariko ntiyambwiriza imana iransanga hari aho nari mvuye imana yahamagaye aburahamu acuruza ibigirwamana kwa tera iramubwira ngo yewe aburahamu va kwa so tera va mu nzu ya so no mu gihugu cyanyu ujye mu gihugu nzakwereka aho rero imana yankuye niho nkomeje kuba nzakomeza nkorera imana urangirwa wisoni amena kuro ngira ngo ifoto muyifate ngira ngo uyu mugabo araruta benshi kuro yikingiraniye hano iwanjye usenga imana nta pasiteri ndabona birirwa basakuriza kuri yutubu gabwa ariko urangirwa arababuze oke kuro ngira ngo umuntu wese uri kureba ikiganiro turi kugirana urajya ubibona muri komenti araza gutangazwa no kuvuga ngo umupasiteri n'umupfumu bahuye ibyo byo ntabwo biri buze biraza kuvugwa kandi urabizi ko mu byo njya nkunda kubona muri komenti cyane saa ngo njye njya mukoresha ibiganiro bitandukanye n'abandi bapasiteri bakoresha ibiganiro njya nkunda kubona bavuga ngo umucyo n'umwijima ntabwo bijyana ubwo bivuze ko umucyo ari umupasiteri uhanura umwijima ari umupfumu ukoresha izindi mbaraga ntibivuga ko zitava ku mana ahubwo ziva kuri satani none ko umucyo n'umwijima byicaranye ibyo bintu we ntabwo uri kumva ko ari ikibazo cyangwa se ntabwo yiyumvira samu gakiri kubaza ikibazo kimwe reka mbaze musubize samu kuri umwade pe umucyo samu gakiri ni umwade pe umukecuru we ni umwade pe none se iyo wicaraga salo ngo uba wicaranye n'umwijima uba uri umucyo umuntu utsemba umuntu usenya urusengero rw'imana imana izamutsemba icyo kiba cyumvise saa icyo nakubwira rero ni igice umwijima bisobanura iki umwijima nk'ubu ndamutse nyobotse sarungo nkajya gufata wabonye wa muntu wagiye kumeragura ibintu bya sarungo oya ntabwo uriya yari siyasi urabyumva neza ntabwo yagiye mu mbaraga z'imana imbaraga z'imana nyambaraga urabona salo ngo yirukanka nyuriye yarameraga yamaze kuberagura none hatangiye agenda agira gutya do ari muri gutya yirukanka so iyo uhagarara mu mbaraga iyo uhagaze mu ijambo ijambo rirakora ijambo rirashoboye
ubuse ko nige kwa sara mushozi ngahe navaga ya mahuru nkagenda nini rero cyo nakuvuga ni iki hari abantu benshi bashaka gutwikira kuri sarongo babakeneye kujya mu muri yahi birayi bamukeneye ho za views niba uri umunyamakuru kabudatere views ku mupfumu udatere views kuri sarongo urashyira ifoto ya sarongo kubereke urakira umuntu uvuga ngo sarongo kubereke urashaka gucuruza sarongo ukeneye ko umugore wawe n'abana batumara sarongo binyuze muri views niba udashaka sarongo ukaba udashaka ibigirwa mana bizi wa kutwikira ifoto y'ikigirwa mana kuri tano ya Nikuko namufashe ndamwumva buriya namvise harimo akantu none. Wamenye gutandukanya imbaraga z'Imana n'iza Satani kuko abantu benshi ari igihe babyibeshya. Ndese gyewe cyangwa korota. Wowe kumufataho kuko umukozi w'Imana. Umusha z'Imana. Uzuye amavuturo murimo kumwumva. Oya yabarutse. Sinza ahantu amazi bise. Amavuturo yabarutse. Amavuturo yabarutse. Ari nabandi si bose buriya mukecuru wenyine. Bampamagaye ndambwiye ati yewe mbashaka abakozi b'Imana bansengera bakomeye mbaza kurode ndambwiye ni kurode uraza gusengera aba bantu babamere neza ati yewe uzababaze ntago mbakeneye gucyambira amaturo bakeneye kubasengera bakabona ibisubizo bakamituro cyane nkese ubwo ntawugeze mpamagara ngo kurode yaransengeye si yarantunguriye ariko hari abandi bajya bambwira bati kanaka yaransengeye ntabwo ndabona umuntu n'umuhamagara ngo Claude yaransengeye sinabona ibisubizo ahubwo hari abandi bacalenge hariya be bajya mbona bavuga bambwira amakuru yabo ntabwo ndi bubatura amazina nawe ngiye kubona nta mpamvu y'amazina y'abantu ariko nababwiye ngo niba bashaka rero kugira ngo basenge Imana ntabwo ari igitangaza gusengera umuntu ntabona igisubizo kuko Imana wenda ikitegereje kugira ngo izagukitange ariko kandi nanone wirwanya mugenzi we kubera kubona ari wazamuka hari imbaraga zamukanye mu murimo w'Imana kuko yewe nkurikije mu binyamakuru njyamurikira Claude yarakoze cyane yarakoze mu bintu bitandukanye nawe kandi murabizi mu biganiro mujya mumukoresha ntabwo ajya acika intege ntabwo wamuvuga nabi ngo acike intege abantu benshi rero bamaze kumenya ko Claude atari ari mutarambirwa bizana cya gisiga n'ubu ntabwo aragenda ntabwo agenda bizona nyagaye reba uko rwabamuhana ubusa urabona harimo amashanyarazi harimo amazi acometse hariya ku mashanyarazi wewe wacomeka iwawe amashanyarazi kuri raketo iri raketo ikamara amasabi bazavuga ko sarongo yamuye n'umukozi oya ahantu bajya bavuga ngo umuntu waje wanye ngo yaraguye korode ko yaje wanye igeze ubwo ahubwo yarazamutse bamwita umukozi wawe reka jyewe mbasubize ishya ni n'umutima wawe nturaba ko mwaje nk'abanyamakuru nturaba ko muri hano nk'ibinyamakuru birenga bingahe jyewe ndi umuntu utambara neza buri munsi nahindura amakoti ndi umuntu utari mu murongo ntacyo Imana yavuganye nanjye sarongo sinamusabye miliyoni ya buri kwezi yayibye waba umukozi nabahaye urugero ndamutse nshaka kuva mu mwambaro Imana yanyambitse sarongo twasinyana kontara ya miliyoni kabiri
nanzureke nanzureke kuburyo bajya mbahamagara mwese nagenda inyamata nkafata office akayubatiza Baza umwambaro nari kubwira Salongo Salongo rero akanwa akavuga ndagafite none banyita ko ni umukozi wawe kandi wabizi ko ntari umukozi wawe ndashaka kontara ya miliyoni y'u Rwanda buri kwezi hanyuma umbe ofisi umbe n'imodoka y'akazi umbe ofisi nzajya guhamagara ibinyamakuru mbe umuvugizi wa dogiteri iyo kontara yabo iri mu ibanga se kuko n'uri n'uri uvuga nabi none se mu byibonye baza iri mu ibanga ariko bamuhembera amafaranga baza umbe ofisi akera urani ko yakoze baza umbe uyu munsi wa none Salongo hamagara na Mutabazi Richard wa kare ka Bugesera umubaza uti umuntu witwa Rwagirwa Wilson Salongo uramuruze icyo kimwe cyo gusaba nyamakuru barakubwira ngo Salongo tumuzi nka president w'ikipe y'umupira w'urubyiruko mu murenge wa Nyamata hanyuma Salongo tumuzi nk'umujyanama mu baturage Salongo tumuzi nk'umuntu ufite imodoka itwara abarwayi kwa muganga Salongo tumuzi nk'umuntu ufasha abashoramari ni umushoramari Nyamata muri PSF Salongo turamusanga uburundi cyane na Salongo bwaka kandi baza umve ni cyane na Salongo nk'umucuruzi siri cyane na Salongo nk'umupfumu nyamara Salongo wicaranye na Salongo uri kuruka uri gera ku gatare baza umve uri cyane n'umucuruzi wajya mata umucuruzi wajya mata yani ndaje kuko oya mureka tutu rasubariza abanyarwanda je ndi hano ntabwo ndi hano ariko se asaya uretse rwose urutaro ni cyaha gakire kagire ntabwo umunsi umwe naragutegetseho kugeza nk'aho uzishimye yaza kugira abaza kumve urwo rutari yaruze kuhaba urakimva neza uyu munsi wa none icyo ndakuvuga ubusa yaje nicyo reka mbaze kubwira z'abantu muri YouTube hano muri izi YouTube bagenda bagatwikiraho Salongo yahaye yagaburiye abana babo baburaye kandi bitwa abapastor nihagira ubihakana muri bo hari nirinze kuvuga amazina nzaza mwe gukana ntiwari wicaye ntiwiri wicaye ha Salongo muri corona Salongo ntiwanyeretse message ya Salongo y'amafaranga yaguhaye atari atari wowe na Salongo mwamwiteranyije kohereza amafaranga yonge kujya mu bindi ahubwo baza amafaranga yaguhaye ayo mafaranga yaguhaye yaba yarasubije Salongo yewe umuntu uzamvuga Salongo ukabona ibyo kurya bivuge neza ubona ibyo kurya urye nta kibazo uko yendunze benshi urumva niba uri umupasiteri ariyo ngweze n'usura kunyamakuru kanya ukamvuga ukabona ibyo kurya no problem about that nta kibazo mfite I don't mention it ni ukuvuga ngo rero niba nje ngasura korode n'umutima wanjye mwiza nkabaje nkamusura nkaterura nkamusura nkakazana ntabwo ari we wenyine n'abandi benshi ndabibakore n'abakozi b'Imana mvura abana babo barwayi babo bamwe baza no mwibanga muri corona hari benshi imfunguro isengero zari zifunze n'imirimo ifunze ariko gye ivuriro ryasigaye rikora abarwayi bakaza bakasabuka ari bari kuri polisi bakabibaha bakajya kwa muganga ugiye kwa muganga bahe bakakunda bituri Bugesera bakambukanya barongoka kuri iki bakaza ndwa ngo gye rero ndi transparent ndakora haba muri corona haba mu kubuvuzi n'ubuvuzi ndikuvuga ngo rero ntago najya ngo mwe ngo pastor kana hano na mafaranga ngo nje kumushyira kuri YouTube no turi abantu nawe ngo twimitse urukundo nta kibazo izi challenges zizaho rero zikibi ngo shitani ni umwijima ni iki ibyo ngibyo ntacyo bintwaye giye kubivuga abantu bakabona ibyo kurya kuko uko mugumya kumvuga hari undi murwayi utarunzi ariko kumva ko yewe niba hari umukozi wakoze akazi gakomeye cyane kenshi cyane yakoze akazi gakomeye ko kugira ngo Salongo abantu bamukunde cyane ni pastor yongo ahubwo nawe nzamushyira ituro yarakwamamaje niwe muntu wanyu wamaje inshuro nyinshi niwe muntu wanyu wamaje inshuro nyinshi akoresheje ibiganiro bye akabica amasaha Imana ngo ingushe kandi sinaguye ahubwo narazamutse yamishije umugisha
kubera ko hari abantu benshi babonaga yongo yongo imana n'umuntu gishya rwose mwishi cyane kubera ko ntago nari muzi nabonye wari uhanganye na yongo ntago twari duhanganye yavugaga ye oh sarongo rwose imana igushimye n'umvise washubije neza uko giye ni bujumbuga nabe ntago nzaza nawe nje meze nkawe niho zanye ubugori mu mutwe wawe giye sinzaza mfite umutima ufite uko mfite wanje navukanye nawe ufite wawe wavukanye niba rero hari umuntu wakoze igikorwa gikomeye cyane nzatwara ituro nzabahamagara tujyane yego imana imuhe umugisha cyane ngendiye kuri icyo kintu biravugwa ko kubera sarongo bitewe n'imbaraga undi muntu z'amafaranga undi muntu manze nsoza akagira twumve katubaza undi muntu watoreye intosha akayikubita mu mutwe ni jowe abitangaza apa bitangaza arabeshya niba yabeshye ngo ni Claude umujyanye ubuganda ubwe se biba guhaye passport none yaravuze ngo namuvuze nabi nge ntabwo mvuga abantu nabi nta n'umutima mubi mfite uko papa bitangaza we nta n'ubwo wafungura n'agakweto k'ishumi yanjye gutera uyu kari kubita sarongo uburyo ikubise mu mutwe buri wese wamvuze nabi bamwe basuye n'inyuma bansaba imbabazi nigeze kubabwira mu pasiteri twari twicaranye arambwira ngo sarongo twari twicaranye muri studio muzajya kiganiro aza kubabwira cano cyaciyeho twicaranye muri studio n'ubu ngubu bazabibona yarambwiye ngo jyewe n'uyu mugabo nagiye nshara igicaniro kiramunanira kugicana ndambwira ngo aho ufata bibiliya ukore gutya si mpakanye ko imbaraga z'imana zibaho ariko wikiza uhakanya nanjye izanjye utaza wonkomora aravuga ngo gera uyu mugabo ari urumba rihandagaje ngo muzature mu myaka itatu ukuntu tuzaba tumeze icyo gihe nari mfite gikumi ubu mfite vewe we icyo gihe korona yaraje urusengero rwo rurahagara ibyo kurya birabura muri ya myaka itatu subwo n'indi mana yagaragaje mu myaka itatu yavuze korona ntiyamaze imyaka bandi vuba imvura babi nabeze imana korona ntiyamaze imyaka ibiri ni ukuvuga ngo rero ntabwo yewe yifuza ntabwo nifuza abakozi b'imana babuze gutega imitego ngo ngewe ngo mundebe ngo nyuma y'iki gihe ngo nanjye muzarebe n'ujye no ntabwo ari ko bigenda ni ukuvuga ngo iyo uvuze iyo bayita inarijye inarijye ni ukumva ko wowe ngewe inzira naciyemo nambaye ikanzu nkambara cya kigofero cyanjye kimeze nk'ibyatsi ugashaka kumfata nk'umuntu uri feke kandi hari ibindi bikorwa byanjye bizazana amafaranga bikomeye ntabwo nzi ntabwo uramenya uwo ari we undi we ntabwo niba ushaka abantu gucirana imanza none nifuriza nk'ibyiza y'umwaka uyu watangiye tumeze neza niba hari umupasiteri ufite urusengero avuga ati ngewe hano saro ndasaguze umuhamagare nkuko nagiye kuvura abantu mu bitaro i Bugande njya mu bitaro kwa muganga nkavurayo abantu ngeze no mu rusengero noneho ku cyumweru abapasiteri mutangiye ngo ntumire nze mu rusengero ku cyumweru nirukane imyuka mibi wondoke abantu bakire dufatanyirize hamwe kugira ngo abantu b'imana bamere neza n'inzara mu rusengero ntagurutse abarwayi bagakira ku mugaragaro lakini Dr. Sarongo kuna watu ambao wanatusikiliza wala wanatutazama wako katika nchi za nje kwa sababu kipindi hichi wakati nilikuwa mahakamani ile video ili trendi ikapita hata kwenye vipindi kwenye vitangazaji vya Tanzania pamoja na Kenya na Kongo sasa nataka nikuulize swala moja wapo ili kusudi tuulizie na watu ambao hawasikii lugha ya Kinyarwanda. Kwa nini umeamua kuja kunitazama? Umejisikiaje? Roho yako ulijiwaza kwa nini uliwaza kuja kunitazama? Mimi ni kawaida yangu. Mganga wa kienyeji na pasta. Mimi ni kawaida yangu. Sasa tunaulizia watu wa nje ili kuangalia waone kwamba ni kwenda kwamba watu wa nje wanatufuata. Watu huko Tanzania. Watu wa huko Uganda. Hata Kongo. Hata Kongo. Hata nchi za Ulaya, Marekani, Australia na kadhalika. Hata nchi za Ulaya, wa Kongo waliniambia ati niende kuwatibu lakini kuna vita, lakini mimi siogopi vita, nitaenda. Ndio. Nawaambia kwamba mimi na upendo, mimi napenda watu. Ndio. Even the pastor. Nawapenda wa pastor. Asante kunitazama. Ukiwa jirani yangu, ukiwa rafiki yangu, hakuna shida. Ndio maana mimi nimekuja hapa kukuona, ukazungumza mambo machache, nika chakula kidogo nimekuleta. Nafikiri sana. Ndio maana mimi nimekuja huku kuangalia na watoto wako nimewaona ni watoto wazuri. Mungu akubariki. Asante. Barikiwe sana. Na wewe ubarikiwe. Sasa swala moja wapo. Kuna watu ambao wanaweza kujiuliza kwa nini mganga wa kienyeji ametembelea mchungaji wa kanisa? Kwa nini? Ni upendo. Je, wewe unashiriki kanisa gani ili kusudi watu wajue ya kwamba wewe sio mnafiki? Mimi ni Seventh Day. Wewe ni Seventh Day wa sasa siku ya saba. Sabato, wewe ni Msabato. Sabato. Wengine kuna watangazaji, mmoja wapo vitangazaji viko vingi hapa.
nataka ni kushukuru mimi mwenyewe kutoka kwa kutokana na niaba yangu kwa sababu wachungaji wengi sijawahi kuona mchungaji tangu wakati ule sijaona mchungaji alikuja nyumbani kunitazama ila tu kuna wachungaji mmoja wapo alinipigia simu akaniambia sisi hatuendi kwa YouTube lakini tunakupenda wewe ni mtumishi wa Mungu bado uko nabii. Asante na wewe ni kushukuru kwa kuwa umenitembelea na kwa kuwa umeleta upendo katika watoto wangu nyumbani na Mungu akubariki sana. Ndio, nimeleta kasukari. Okay, murakoze cyane. Kibazo cyane cyane mansoza na inabuze uburyo nkibaza. Araje abaze nawe nje we kibazo mfite. Nibyo saronga asanzwe agaragara mu bikorwa bitandukanye hirya y'ubuvuzi bwe hari ibikorwa byo gusura abantu byo gufasha ababaye abantu bajya bibona kuma kuma YouTube atandukanye ndi kwibaza bijya bikunda kuvugwa ko Sarongo bitewe n'ubushobozi afite bitewe n'amafaranga afite ari umuntu ushobora gukoresha aba pasteri bakene akaba kurumba bakamuvugira bakajya bamuvugira kuko hari ibyo mwakomojeho mu kanya gashize ati haraba pasteri rimwe na rimwe ashoboraga guha nk'ituro n'ibiki ese ubwo ntabwo bwaba ari nk'uburyo n'ubundi bwo yewe ntabwo umwanzi wa pasteri nta nubwo mbarwanye umupasteri nawe ngo araterwa urumva pasteri araterwa kandi ntabwo mbujijwe nta mupaka mfite ntabwo rero yewe ushobora gukoresha abapasteri bakene icyambere kode nawe muramubona ntabwo ari mu bapasteri bavuga ngo barakene yabona ahantu hari ni umupasiteri wishoboye kandi umaze igihe kinini akora yewe icyo gihe pasiteri kuroda nk'amagara bwa mbere akangwe rigiye nabonye abakozi b'imana baguhagurukira ariko hari byinshi ukora imiti ya gakondo bibiliya nayo irayemera buvuzi gakondo mu rwanda buremewe ati simbona ahantu abantu bahera bakwataka aho niho namenyeye kurode ko afite umutima wo kumva ko atandukanyije nabo ibitekerezo ntabwo rero buri muntu wese bakurwanya ngo abantu bose bapasiteri bakurwanya niyo mpamvu rero n'abandwanya bamwe na bamwe kandi ari inshuti zanjye ntabwo rero abapasiteri kuvuga ngo njyewe nabakoresha ntabwo nabuze abakozi bo gukoresha ngo nce mu bapasiteri no ntabwo wajya gusebya umurimo w'imana ngo ufate ngo abantu bakoreshe baze mu izina ryanjye kandi ari abapasiteri no ntabwo nabuze abantu gukoresha abakozi b'imana n'abakozi b'imana nanjye ni umukozi wayo mu bundi buryo twese icyo dushaka ni uko abana b'imana bamera neza niba mvuye abana b'imana bakamera neza bagakira mbakoreye imana uburyo namwe mwebwe mudashobora kwemera ko nakoreye imana kandi navunika kugira ngo nyikore nubwo itampamagaye cyangwa impembe yemerwa n'akazi kwanjye ngo ibindi byavuzwe ko Claude wumva wakifuza kumusinyisha ukanamuha seritifika wumvishe ko na benshi mu banyamakuru bari bari hano baba bari kuvuga ati se iyo ni seritifika umuzaniye uramwinjije Claude navuze kuri Sridi TV navuga ni nkurikije uko Claude namubonye hariya yemeye ariko byari undi wakomeje naravuze nti hariya mfite amaroji namuza musinyishe hariya yaba mucoma yaza akayobora hariya ariko ntabwo ari korode ari muri uru kujya kuba mucoma umuhamagaro we ndawuzi kuva kera byose asaba kuba yarabuze muri bara bacomye simbizi ngo ndacoma umva reka mubwize ukuri niwe ko ya no kubanya inkoko yabyo uramutse umbaye inkoko ngo nyibane uwo munsi waburara wavuga rero ngo ngende aracumye ngo nabaye umucoma uwo nguwo ubivuga arasa arashoka kubivuga se ni umucoma ashobora kuba yaragiye gucoma akagira ahacumira ariko ngewe ntabwo nigeze rwose umunsi wa rimwe nigeze gukinisha kera ndi umwana muri Tanzania mbaga urukwavu ngiye kubaga urukwavu agakwavu karatwigira ngo kuko uwo munsi nako nabaye ntakiwaza ngewe rero sinzi kubaga n'icyuma sinareka wabivuze birashoboka ko ari nk'abazimu bamufashe n'iwabo muri karande sinzi uwabivuze uwo ariwe ashobora kuba yararyamye mu bazimu bo mu mazi bo mu biki ugasanga rero abazimu bari bamufashemo muri icyo kiganiro baramufashe baramwinjiriye ntabwo rwose njye nigeze mbamucoma sindacoma icyo akoze nkosore imuhanga kera muri 1994 nigeze kuba manager wa bare imwe aho bita kuri Rosizi di Plateau ni hari imuhanga igahoko nabaye manager kuko abanyatubari bagira ba manager nabaye manager gewe sinzi kotsa nari muri 1998 aho ngaho nari narakizwa so
bivuze ngo rero ibyaha nawe nakoze muri icyo gihe narasambanye muri icyo gihe nanywe inzoga muri icyo gihe bose mu by'ukuri muri 1998 nabaye manager bose ndi proto hari muhanga byitwaga komine nyamabuye icyo gihe rero ntabwo ikindi ndababwira Yen habu ni jenze mamu choma sisi kuchoma kuvi chodi. Ano kwa fundi mamu chupa inzoga mukawa. Oya yen habu na chupa na fundi chupa ichakosa nawa imanaja habu jeni jenze choma wapi vuzereo biashoka kwa yari asinze ashoka kwa yari amehasiri duwe na busiri duwele akasim sinzo wapi vuzegoni ndasi ni mali mumu nyama kuri vidia haga aji vidia diwe siri duwele wapi vuzereo sawa yari amehasiri duwele. Kesma gachiro. Samu na kila inzoga ne wapi vuz. Samu. Na kila inzoga. Samu oya. Javier ni uvuze ko nari nari mucoma. Javier ara zoga. Eh? Yego. Ubona rero cyangwa se bagufashe. Ubona rero uvuze cyangwa se basimu bagufashe kigare. Yego se cyane. Oya Javier ura kandi. Ariko reka urabikwepye ntabwo bisubije. Urabona ko buri abuhanuzi hari ikintu bwamanuye. Hacho ikintu bwamanuye kuri wowe reka ubere sabe umupagani utazi ubuhanuzi niki bwamanuye ari ku mukristo uzi ubuhanuzi cyacyo umukozi w'Imana uzi ubuhanuzi cyacyo uwo nguwo ntabwo yamanuka n'ubundi umanuka yitwaga pastor umanuka yitwaga apotre umanuka yitwaga umuvuga butumwa n'ubundi yari yaba yaramanutse kera ari ku muhanuzi wese niba hari umupastor ubwiza mu rusengero akinjira mu isi y'umwuka agahanura abantu ngo Imana irambwiye ngo Imana iguhaye isi none si biyiguhaye ni umwaka n'imyaka itanu yashira itarayimuha aho ngakajya ariko yazabuguha yazaguha ya nzu ubuhanuzi bukaburasohoye nababwiye umwapotre umwe wahanuriye umukobwa ndi mu rusengero nyuma yaho nari maze nari naranabwiriza uwo mwapotre naranyakira ku ruhimbi ndabwiriza nabyo gusemeza no hanyuma abwira umukobwa utarafite fiance ngo Imana irambwiye ngo wamudamu we mbikurindiye abana bawe ngo muri urugo mu rugo rwawe ngo ndabone rukomeye ngo nugera mu rugo wamudamu ngo ushime Imana ko Imana ikurindiye urugo rwawe n'umuda ngo n'abana bawe ngo n'umugabo wamubwire ngo Imana ibarindiye urugo irarukomeje kandi nta mufiance uwo mukobwa yagirana kandi abakuriye utubu uwo mupasitori apotre reka twirebere nabyo gusemeza reka turebe se yakorote amabuye ibyo hamwe buretse reka turebe ku bya Claude Claude urakora iki kugira ngo abo bantu bamwe bataye kuzongera kumva ubuhanuzi bwawe hari abantu bari bagiye bahanurira mbere nkuko yabivuze bikasohora ariko byibuza kubera biriya bintu bashobora kuba barahise icyizere cyo kuvuga ngo Claude azongera kumpanurira ibintu mbitegereze cyangwa se nongere kumufata nk'umuhanuzi nkuko n'ubundi yahanuraga icyizere cyavuye abo bantu urababwira iki cyangwa se wowe ubwawe uri gukora iki kugira ngo ugarure cya cyizere cyawe wongera abantu yewe cyo ndimo ndakora nicyo kizanye isaro guhana aje kukwimika nabyumvise neza iyo nza kuba ndi umuntu ujya kwa saro iyo nza kuba ndi umuntu wahamagawe na saro nakaba ubu mwese mwakaba mwajya mu binyamakuru ya gakire kuvuga ngo nka abantu bwo kujya twitiranya imana naje kumusubiza sana nka abantu bwo abantu benshi bazi gusesengura bazi imana bazi no kurebera mu mwuka w'Imana bakavuga bati koko yewe nkurikije ibizini n'uyu ngiye ntabwo Claude wavuga ngo nakugura kugenye ngo hari ibintu byinshi yakoze bigenda neza abantu rero mwamenyereye gutera amabuye kitagenze neza nkuko mwabishaka bigwanye n'amarangamutima yanyu so nagira ngo bino bintu abantu barege Claude n'aba benshi niba abandi nyine bari ku mbuga ntacyo bakirije nta nicyo bishe aho n'abanyashaka niba abanyeshaka ariko hari abandi benshi bamuhamagaje baramukomeza niba hari cyane benshi ukuvuga ngo rero bagifite uwo mutima nubu ngubu n'abamubona n'abamuzi nicyo bamariye bazasigarana nabo ubuse babuzi ko akamaro mufitiye kwambaho ntibishoboka njyewe uzi ko nsanga ngufasha uzi ko nsanga nkusengera bigaba wambaho kubera ko ikosa ryabayeho nahanuriye undi muntu ntibikunde kumva ntibishoboka ni ukuvuga ngo hari ubundi buhanuzi rero wongere ugasaba Imana uwaguhaye ni so aracyaye ntiyapfuye ari mu ijuru niba wasabye se uyu munsi yakuri umuceri ejo uzamusaba aguha ibirenze umutezo kandi data usaba unyongereraho byibuza nk'abapasiteri bagenzi bakora dushyize se bavuga butumwa bari bakwiye gukora iki
bari bakwiye kuza bakamwigira bakajya mu cyumba cy'amasengesho hari ahantu nasunitse icyumba cyagukinguka nabonye ko n'amasengesho basengesha eh cyane hari ntabwo hinjirwa rwo rwo cyangwa cyangura kumura muze kumuze kumba hari ntahera hahera cyangwa hari modawo naciye n'inyuma ngo ndereko nagera muri rana hari ntahera okay n'ukuvuga ngo abo bantu rero bamutera amabuye ikintu bari bakwiye gukora ni ukuza bakajya muri kiriya cyumba cyangwa bakajya mu byumba by'amasengesho umuntu uza bagasaba akababwira nabo bakamuvugisha bakongera bakamwongera imbaraga no kumukomeza kugira ngo akomeze mu murimo w'Imana ariko ni nk'aho bakomeze ngo muvemo hanyuma si yamutumiye amuhamagaye bazageza agende gute ntabwo ibyo bintu ari byo gatoya kamaze kubwire uburyo umukozi w'Imana atarakwiye kugira reka ntabwo urugero da narahamiye yego munsi ibyasohoye yego ariko bizanasohora none se uyu mupastoro uyu mwapotere uyu muvugabutumwa witwa karumuvugabutumwa uyu wita potere akaba ari apotere uyu wita pastoro ko akorera Imana niba adakora shitani ntakore ikiranga ariko titre ya potere wayira baza wumve uyu nawe barahari barahari icyo nakuvuga potere ashobora kuba potere atagira n'urusengero yaba potere ari umuntu utari rwose apotere ni umuntu umubwiriza butumwa wigendera amahanga akazenguruka hirya no hino icyo nakuvuga ni igiki sa uturanye n'umuntu ukarwaza umwana ntiyaguha pole ntiyaguha pole sa muturanye n'umuntu agapfusha wamutabara ati ntiwamutabara wamugengura agahora upfusha abapotere n'abapasiteri bo kuri social media baravuze ngo kurodura agahora upfa umwuka urumva reka tugezanye ukuri ari sarongo witwa umupfumu bita umupfumu ufashe inzira akazana kuva Nyamata kugera hano turi uzi mazutu ujyamo hajyamo mazutu nyinshi itari munsi kuza no gusubira ntabwo ujya munsi yenda y'ibihumbi 35 cyangwa 45 noneho afashe n'inzira yabonye abana kuri big town kwa bagiti yaje kubaza kunsura arabonyeho aravuga ati ntabwo najya mu rugo rw'umukozi w'imana nubwo atabuze ibyarya atabuze ibyo agaburira abana ariko nanjye reka njyane igiseke ku munyarwanda nkanjye ese uwo mwapotere wirirwa kuri YouTube uvuga ko korode atari umuhanuzi ese uwo mupasiteri uvuga ko korode atari umuhanuzi ese uwo muvugabutumwa uvuga ko korode atari umuhanuzi ko yahanuye ibinyoma ko korode yahanuye ko perezida wa Kenya azaba perezida ko korode yavuze ko peresida agiye gutangataha ko korode wavuze ko Nyimbata atazafunga agafunga igihe gitoya ko korode yasanze Nyimbata muri mageragere muri gereza akavuga ngo humura ugiye gutaha imyaka 28 uzayifungwa bigasohora ko korode yavuze ko bagiti azabyara umwana uyu n'uyu bagiti akabyara umwana muzahoze bagiti dore ngo uyu hano yicaye hano bigi tawuni natubwire dore ngo uyu hano yicaye hano bigi tawuni yampaye n'itoro murabyumva neza ese uyu mupasitori ni apote uyu mubwiriza butumwa ntazina na rimwe ushaka kuvuga ni iki yagaragaza ati ngewe ko nakoze ibi n'ibi bitari bwabeho nabonye bitarasohoye azagaragaze nawe ibyo yavuze mumbwire bene data imana irapfusha nanjye mukayifasha guhamba cyangwa mwakabaye muyifasha muti imana reka ntabwo bibaho ntabwo twemeye ko upfusha ahubwo ntitwemeye gupfusha umwe muri twebwe mana uyu muntu ntagaruke umunyonzi yagize agisida shamburayeri igapfumuka umunyonzi mugenzi we ahagarika umugenzi akajya kubugura shamburayeri akamufasha kuyishaka umumotari iyo bamwibye moto koperative y'abamotari barahaguruka bakavuga bati umumotari mugenzi wacu tumufashe gushakisha moto dutange n'ikirego muri polisi cyangwa muri ribu ariko iyi moto izafatwa bakibuka inyuma bagashaka ya moto abatagisi be babigenza gutyo ab'ibibina babigenza gutyo none se abo bapasiteri bitwa ko abakozi b'imana badahaguruka bati pasita tuje gukora amasengesho yo kwiyiriza twongere dusenge imana yagukoreshaga mbere iracyari ya mana humura komera tera imbere subira n'imbaraga ariko bo banavuga ngo pasi ngo nagenda acuruza akabari none se ni abakozi b'imana umwandyarya we ngo tugane ureba akatotsi kari mwijoro rya mugenzi wa gihugu Mateyo 15 umurongo wa gatatu haranditse ngo ubu bwoko bushimisha iminwa ariko imitima yabo imbakuri basengera ubusa kuko inyigisho bigisha ari amategeko y'abantu mwandyarya mwe
Yesaya hano ijanye neza ati ubwoko gushimisha iminwa ariko ubwoko gushimisha iminwa ariko imitima yabo imbakuri. Matayo 15:36. None se umuturanyi wawe yapfusha uzi ko muturanye nk'umutabara. Ese ni utabashe no gutabara ntunavuga utariko tubafashe mu mugongo ariko abitwa bakozi b'Imana kuri YouTube. Niyo nage ndacuruza kabari nanye nacu ntago curuje ndacuruza na pasteur muyoboye gacuruza n'abakristo bani mucuruze bacuruza tubari bajye babahinda cumi by'utubari ntago nzacuruza mu zina ryawe. Murakoze pasteur Paul kutwakira mu rugo kandi abantu bose mbasabiye umugisha. Okay. Eh, hano turi live kuri Big Town TV akakanya. Okay. Twatinze gutangira live ariko turashaka kumenya impamvu Sarongo yaje mu rugo rwawe. Murakoze cyane Bactv Big Town TV na za The Choice urugendo TV urugendo online inzozi zacu TV hanyuma ari Baka TV na DCTV Rwanda. Icyo twaba kuvuga rero Sarongo yarampamagaye arambira umukozi w'Imana nkwemera nk'umupastoro nkwemera nk'umukozi w'Imana. Nabonye abapastoro bagenzi be baraguteye amabuye nabitwa bavuga butumwa kuri social media ndareba ndatekereza nsanga ndi umunyarwanda nsanga ndamutse nturanye nawe nagufata mu mugongo cyangwa se nkifatanya nawe mu buryo bwo kukubwira ngo komera tukwemera nk'umukozi w'Imana. Rero niyo mpamvu Sarongo abonye Big Town ije gukoresha ikiganiro hano mu rugo n'abana banjye twicaranye Sarongo aravuga ngo ndi umubyeyi narabyaye ndifuza kuza kugusura mu rugo nkasubiza n'abana bawe babyaye. Rero ni muri ubwo buryo Sarongo yaje hano nta kindi cyamuza Sarongo. Okay, na Sarongo nawe yadusobanurira impamvu n'ukuntu yabitekereje kugira ngo aze mu rugo kwa Pastor Claude. Urakoze Big Town wajukerewe ariko ntabwo wasanzwe utwara. Oya yabishyize live urimo uravuga live bagukurikirana. Aho baradukurikirana. Ni ukuvuga ngo jyewe cyatumye nza kureba Claude ni ikiganiro nabonye wakoze. Mbona Claude mu rugo rwe birirwaga bavuga ugasanga ibintu bavuga jyewe ko nari nsanzwe mbizi ko afite umuryango nubwo twari tutarababona ariko nabonye abana be beza nkicaye mwakoze ikiganiro cyiza ndavuga nti Claude igihe kirageze nanjye kumusura none hari no mu bibazo by'abantu buri wese wafungura telefone ugasanga hejuru umutwe w'amakuru ni Claude ahanuye ubuhanuzi yagize gute yagize gutya ngiye ariko ndavuga nti biriya umuntu uri mu Mana Claude kuko niwe ari mu kuri cyangwa yumva akomeye mu Mana agomba kugumya akayikomeramo. Ndavuga rero reka ngiye nje kumusura ngiye nimugereho umusure mara ko kurya nshire abana barye nubwo Claude atabuze kurya nubwo agikomeye kuko imyaka amaze akora ntabwo Claude wavuga ngo yakanye ngo bavuze ngo araguye ngo arahita kuba ngo agwe gutyo no ntabwo Imana yabyemera uri umukozi wayo kuko ukuri ko uko biravuga ngo umukiranutsi naho yagwa ntabwo umukiranutsi wanjye naho yagwa ntabwo azarambara. Ni ukuvuga ngo rero Claude ntabwo yarambaraye. Icyampagurukije rero ni urukundo ni uko njye nta muntu njye ngirira ishyari nta muntu nanga n'abapasiteri bamwe nabivuze bajya bashaka kumpera amabuye bagize ibibazo nabo nabasura baramutse bampaye kare mu rugo rwabo ntabwo nagenda nijyanyeyo ariko nta muntu n'umwe mu Rwanda ntasura kubera urukundo kubera ibintu twigishijwe njyewe nakuriye mu muco wa gakondo nakuze ndi mu babyeyi bahorezwe bampa uburere nabo bahawe. Nguse kamwaze uvuga ngo mbere yuko Bibiliya iza Yesu azana nuko tumenye Imana ntabwo twaje ababyeyi bacu bagira urukundo basaba ko nibajya urukundo mu myaka nka 200 ishize mu myaka nk'ibihumbi 10 ishize ntabwo twaje urukundo rwahozeho. Ni ukuvuga ngo rero kwa rukundo ntabwo twirwigishwa kubera yuko twarwigishijwe wenda naka kanya rwo kugishijwe ni twagishijwe n'umuco wacu n'ababyeyi bacu baravukanye bagugisha abana babo barakura kugeza aho isi yamaze kuba civilize isi imenya Yesu Kristo isi imenya Imana yo mu ijuru natwe baratwigisha. Ni ukuvuga ngo rero umunyarwanda kuva kera ntabwo apfa kandi ikindi cya kabiri ntabwo ajya tumuco kandi ikindi kindi Imana yo mu mutima yacu.
Okay, ni byiza ibindi tuzaza kubikurikirana kuri Big Town TV. Akareka mbaze pasta pot kibazo cyanyuma. Okay. Umunsi yashize byagaragaye ko urumwe mu bantu bavugwa na bamwe mu bakozi b'Imana bivugwa ko wafungishije isengero zitandukanye. Bamwe bakavuga ngo ese kuko Pastor Claude ari umukozi w'Imana cyangwa ari umukozi wa Satani. Nibivugwa nyine bigaragaza ko tarako zo y'Imana. Cyakora bavuze ko bashatse kumufungisha ni papa bitangaza. Papa bitangaza Claude ntabagira, Claude ntabagira ntuze, ntabagira kasho, ntabagira igororero. Cyakoza reka mubwire ngo agirirwe neza n'Imana, uwo papa bitangaza muvuga. Icyo umuntu abibara gisarura. Ibize nabi uyi mifu ugana banki kabiri kubavuga ubwo rusengero rwa Bishop Brigitte cyangwa bavuga rusengero Claude ntabwo nari meya wa karere sinari CEO wa RGB. RGB ni ifite imiryango itegamiye kuri leta n'imitwe ya politike n'indi miryango n'ibitangazamakuru imwe na imwe ngira ngo bijya muri RGB sinibuka neza, ariko ku bijyanye n'imiryango insengero na za ONGO muri RGB. Icyo kibazo rero uwo uvuga ko bamufungiye urusengero pasi niba ari umuvugizi wa RGB nasubiza RGB ngo nagendaga ntari kumwe namwe. Yewe nabaga muri timu y'abapastoro na polisi na ribu na n'ubuyobozi bw'akarere n'ubuyobozi bwa RGB. So icyo ndi nakuvuga ro ni iki? Ubwo ngo ababivuga ashobora kuba ari umwe mu batari bujuje ibisabwa, basabaga icyangombwa cy'urusengero, bagasaba inyubako ko yujuje ibisabwa, rero inyubako iramutse ituzuza ibisabwa. Azajya navuye ngo RGB yafungiye urusengero cyangwa Minaroke yafungiye urusengero cyangwa polisi kuki bamwafungiye urusengero cyangwa ribu kuki bamwafungiye urusengero. Kuko nizo nzego mvuze zose zari zirimo nagendanaga nabo. Rero abo babivuga bose ni abatagira ibyangombwa, ni abatari bujuje ibisabwa, n'ayo mazina biyitirira ibyo aribyo byose ntabwo yanditse muri RGB. Uzakweka certificate y'ubuzima gatozi yo muri RGB azavuge ko bamufungiye urusengero azagenda ndege mu rukiko nzitapa. Okay. Urakoze Imana y'umugisha. Claude biravugwa ko Sarongo impamvu yaje hano ni ukugira ngo aguhe akazi k'amacumbi y'amaroji wavugaga akabari cyangwa se no kwinjira mu bupfumu nimba ari ngombwa kuko ngo ubuhanuzi bwaje gukubita swata. Urabajije? Yes. Uragira uti impamvu Sarongo yaje hano none se aramukamba akazi k'amacumbi twakabaye twagiye Nyamata yagira amacumbi. Ikiganiro cyakabaye cyabereye Nyamata n'icyakabaye kibereye iwanjye. Rero icyatumye avi wiwe ni uko yaje kunsura bisanzwe no kureba abana banjye, kuko yanejejwe no kubona umuryango wanjye no yaje kureba umuryango wanjye abana banjye. Ni nayo mpamvu nabasabye ku ishuri aho biga. Ndavuga ngo ibyo aribyo byose ndasaba abana kuko biga mu bigo bitandukanye. Abandi bari muri za interina mu ntara aho biga. Rero icyo ndakuvuga ni iki? Sarongo ni umunyarwanda. Sarongo afite ubumuntu muri we. Ntabwo yaje hano nk'umupfumu, ahubwo yaje nk'umunyarwanda ufite ubumuntu muri we, ufite indangagaciro z'ubunyarwanda bwo gutabara umuntu. So niba umuntu ashobora kujya muri social media yari akajya kuvugira agasakurizayo, ni ukuvuga ngo uwo ni umuntu utatabara bari mu kaga. Niba umuturanyi wahishije inzu ntumutabare kuko yahishije inzu, ahubwo ukavuga ngo hisha n'iyindi, hisha n'iyindi, icyo gihe ntabwo ubundi umuntu atabara.